Reka twongeye tubaye ikaze kuri igihe Spotlight. Iki ni ikiganiro cyacu nuko cyitwa uragisanga kuri igihe Spot ini YouTube channel. Ugomba no gukora subscribe ndetse na comment na share kugira ngo ibintu birusheho gukomeza kugenda neza cyane. Twagarutse kuri inshuro nkuko bisanzwe ndi kumwe na mugenzi wanjye kuri Kimfura Tony tugaye ikaze. Murakoze cyane Jose. Umeze neza. Umeze neza cyane. Yego, hanyuma twihuse cyane wari uri ku mukino w'ikipe ya APR na Musanze. Imusanze mu buryo navuga bworoshye cyangwa se butamenyerewe ikipe ya APR yitwara neza itsinda ibitego bitatu kuri itsinda ibitego bitatu twavuga ko APR FC itangiye kuzanikira mu buryo bwayo sinzi wena niyo twavuga ngo ni mu buryo butari busanzwe kuko umukino wa APR aheruka gukinira Musanze nabwo yari yatsinze ibitego bitatu ku busa mu mwaka ushize wa shampiyona ariko kuri iyi nshuro navuga ngo ho byari bitandukanye hari mugenzi wacu nabonye avuga ngo ni umukino w'iminota 13 ni ibitego byagiyemo byihuta ikipe ya APR ifungura amazamu ku gitego cya Baka ku munota wa 79 Musanze ihita yishyura ku gitego cya Leta Bumataba ku munota 81 nyuma y'iminota 3 cyangwa 2 n'amasegonda ku munota 84 umurenga fitina atsinda igitego cya kabiri cya APR ku mupira waruvuye waruteretse warumaze guterwa na Niyomugabo Claude mu minota y'inyongera mu gihe Musanze kireba niba yabona draw cyangwa igitego cyo kwishyura mbonye umwami Taiba ahita atsinda igitego cya gatatu ku mupira hawe na Baka umukino uturangira gutyo Musanze yageje guhatana mu minota igera hafi muri 78 ubona abasore nka Basalmon na Deinka bakina neza pe ubona ko ari umukinnyi uri motive wageje gucallenge nka APR itarabonaga uburyo bwinshi bugana kwizama ahubwo iyo bakayihusha dore ko ikibuga cya Musanze gikinwa n'abakizi urumvikana na Musanze ni iki kiniraho irakizi ariko birangira itakaje amanota ahubwo ikipe y'ingabo ibira irayacyuye igira amanota 39 ku mwanya wa mbere ishyiramo 6 y'ikinyuranyo hagati y'amakipe yikurikiye ubwo ni Musanze na Rayon Sport nkuko wari ubivuze birasa naho APR yagiye APR yagiye sinzi ikipe iza kuyihagarika kuko niba ikipe igushyizemo amanota 6 ifite ibirarane bibiri nubwo wenda nandi nayo makipe yandi yombi afite ikirarane kimwe APR ifite ikirarane cya Marine ikagira n'ikirarane cya Etoile de l'Est Lyon Sport ikagira ikirarane cya Amagaju Musanze ikagira ikirarane cya Sunrise wenda twongeremo na Police iri nyuma yaho inota rimwe ifite amanota 32 ifite ikirarane cya Mukura ariko uretse umwaka wa 2018-2019 twabonye APR ishobora gutakaza amanota 9 akavamo kuri inshuro ntabwo nzi ko cyangwa se simbona ko iya APR yo byayibaho nubwo umupira byose biba bishoboka ariko ubona ni ikipe nyine ikipe itaratsindwa burya ibikwereka ko iyo ifite imbaraga nyinshi zo gukorera andi manota menshi kurusha abo bandi ahubwo bari inyuma bo bagiye bayatakaza ku buryo n'ubundi ugiye gukora isesengura cyangwa se ukareba uko amahirwe ashoboka wasanga ari nayo amakipe ashobora kongera gutakaza amanota kuruta uko ikipe ya APR yatakaza niko mbibona nkurikije umukino wabaye ku cyumweru ikindi kintu wenda ku ikipe ya APR FC ibintu biri no mu buryo bwayo na ya mibare yahoze ari y'amavubi za mutsindire reka atakaze ari ya rekagire gutya iyo mibare nyine wumva yo gusaba izindi mbaraga zituruka ku ruhande y'ibintu nyine biri mu maboko yayo niyigomba kubyikorera ubwo aho ngaho twari dukomeje ku ikipe ya APR akandi kari kapu gatoya cyane ni Rayon Sport itaragowe na Marine cyane ko binagoye ko Marine gikunda gukubagana i Kigali niba ariko nabivuga byari ibitego bibiri by'abasore batahirukaga n'insinzi cyangwa se kubona inshundura ubwo ni Tuyisenga Arsene ndetse na Charles Bare bitari bimeze neza yo ni Lyon Sport ni no kw'insinzi ya mbere ya y'umutoza Julien Metze we twavuga ko ni Lyon Sport imeze ite uburyo iri kugaragara ayo 6 cyangwa se ibyo bitangaza yakoze za 2019 n'8 muri ya shampiyona bakuramo nabo birwa birahira ko bakuyemo amanota menshi urabona ari Lyon Sport ifite ubushobozi
bwo gukuramo amanota mu gihe APR yabikoze kose. Rayon Sports ni ikipe nk'uko tubizi ni ikipe ikomeye ikunda kubigaragaza kenshi binyuze no mu gushyigikirwa n'umurindi munini w'abafana bayo. Ariko uyu mwaka ntago ari ikipe mbona ikomeye cyane ku buryo iza gucallenge ikaza gukora amanota 6 cyangwa 9 yaba ari hagati yayo n'ikipe ya APR. Gutsinda Marine ni ibintu byoroshye. Marine mu makipe yatsinzwe na Rayon Sports bitego byinshi muri championnat muri iyi myaka ya vuba yo na Magaju. Nta gitunguranye ugiye gwenda dusubiye mu myaka nk'ibiri cyangwa itatu ishize Marine yigeze gutsinda Rayon Sports ibitego bitatu ku busano I Nyamirambo. Ariko nanone bisa n'ibyahindutse yego umukino ubanza wahuje amakipe yombi yaranganyije mu ikipe ya Marine yishiye Rayon Sports mu itanu nyuma banganya ibitego bibiri kuri bibiri. Ariko ni kwa kwihagararaho kwa Marine rimwe igiye ikora ku mikino itandukanye. Ariko kuri iyi nshuro ubona ko Rayon Sports ni ikipe isa naho yoroshye. Gute rero ubona ko mukubaka ikipe Rayon Sports nibyo wenda mu mwizamu bongeyemo imbaraga baza mu nyezamu Hadimendi yae mbugarizi rwatubyaye ntaho hari uyu munsi bye nta uramenye uko bimeze nyuma yo kwerekeza iburayi ikipe yitabizi ese natagaruka amahitamo araza kuba yahe Semane Mabre wakinye imikino yakinye imikino mike kandi wabonye ko guhuza kwe na mitima hari uryo bisa bigo nibi naho bigorana kireka wenda ubwo ubusiyo nziza yabari kugarura mu ngenda y'Imana burya nabonye iyo yakinnye byibuze ubona ko Rayon Sports ibibuja uko kana mugiroresha ashobora gukina hagati kandi bigakunda ni Rayon Sports niba warabibonye abenshi abatoza bamwe iyo byakundiye bakabitekereza bakabikora abakinnyi babo bakabikora bakabishyira mu bikorwa iyo bafashe ubwitwa ruvumbu ntabwo yenyega ikipe yinyagambura iburuko ikina. Noneho aho binakomerera ku rundi ruhande igurishije Ojira wagiye mu Misiri. Hariya Rayon Sports nibyo Ojira yari umukinnyi uri hasi kuva mu kwezi kwa 9. Ojira twabonye uyu mwaka w'imikino ntabwo ari Ojira twabonye mu mwaka ushize w'imikino aribwo akigera muri Rayon Sports avuye muri yurakuntizanyo. Ubona ko yego yakinaga ariko ntatsinde gusa kugenda kwe nubwo nta kintu kinini yafashije Rayon Sports mu mikino ibanza byagabanyije amahitamo y'abatoza bituma ubu ngubu amahitamo ya mbere y'abatoza niba Iraguha Haji niba Tuyisenge Arsene niba nde bose batahabwaga amahirwe mu mikino ibanza bakiri kwishaka kugira ngo basubire ku rwego rwiza bikaza gutuma hamwe Rayon Sports bigurisha amanota twabibonye mu mikino iheruka ukabona ko ntabwo bimeze neza kandi nanone wa mugani akaza na bya bibazo bindi byo mu ekipe rwatubyaye yagiye ugera abanje gukorogana mbere yo kugaruka we na Charles Barre ndetse na n'umunyeza Mutamare batinze kugaruka mu ikipe nta kibaye byarangiye nta bihano bitanzwe kuri abo bose tubonye iyo saga yarwatubyaye yongeyeho ibibazo by'umutoza kugeza kuri ubu ngubu tutazi ngo Mohamed Wade hazaza he nahahe. Ubona ko ni ibintu byinshi biri muri Rayon Sports bigize umusaruro turi kubona muri Rayon Sports navuga ko ari mwiza kuruta uwo abantu bakabaye abantu bazi ibiri imbere muri yo mu gikoni cyayo ni mwiza kuruta uwo bakabaye bayitegaho. Okay, ubwo nuko ngoko nawe umuvandimwe Tony abibona kuri Rayon Sports akandi kantu wenda tutasiga kuri ijuru ya 19 nyuma y'icyumweru cy'amagambo menshi cy'amakuru menshi Gasogi United nayo yari yagarutse inganya na Kiyovu ibi igitego kimwe kuri kimwe ni Gasogi arenshi na n'ubu kenise rwose twaraganiriye nyuma y'umukino umvaga nawe atera uravuge neza ikimugaruye agavuga nyine ibintu muri rusange gusa yashyizemo ijambo rigaragara ati kugenda kwacu no kutagenda nta kintu byahindura rikaze mfatanye n'abavandimwe dukomeze bakubitirwe hamwe bibirwe hamwe nkuko bivuga turebe uko ibintu bigomba kugenda niba ari n'igihinduka turekeramireri hamwe iyo nayo ni indi nkuru yariri muri uyu munsi wa 19 wa shampiyona. Njyewe agitangaza ko yasezeye muri shampiyona abantu bamwe barambajije nanjye ndabaza gusa aho nari mpagaze nari nzi ko Gasogi United idashobora kuva muri shampiyona
n'ubwa mbere nari kuba mbyumvise ko ikipe yayikuye muri championnat atari kuvuga ngo wenda yagaragaje ibibazo bya mikoro biterwa forfait ya mbere iterwa ya kabiri iterwa ya gatatu irasezererwa muri championnat ikipe yavuyemo kuriya biragoye twagiye tubona ahantu henshi na ekipe na Rayon Sports igeze kwikora mu gikombe cy'amahoro iragaruka tujya tubona hanze uriya Murtaza Mansour uyobora ikipe ya Zamalek kunda gukora chantage nka ziriya zo kwikora muri championnat ntabwo Kenisi ko yarazikoze ngiye nabonaga ari amashyengo biraho ikindi kandi nkeka ko nawe nubwo yari kuba akomeje ikipe niye ariko nubwo ariye ntabwo bimuha uburenganzira ijana ku ijana nyine bwo kuyikuramo muri abo buryo ariko nanone hari ikindi kintu ashobora ko yararebyemo wenda nawe adashobora kuvuga ngo yerure byari gukurikirwa n'ibihano yandagaje umusifuza mwita umukinnyi w'umukino kubera ko ngo yabimye amavantage ku mukino wa AS Kigali batsinzwe yagaragaje ko umupira w'u Rwanda wuzuyemo umwanda agumuye abantu ko batakakwiye gushora mu mupira w'u Rwanda kuba ko abona ari business yahombye utayitatera imbere kubera ibintu byinshi birimo byuzuyemo mafia n'ibintu gusa nanone nkeka ko bitararangira umuntu yakwibaza ngo hagati kuri Ferwafa haraza gukurikiraho iki nyuma y'amagambo Kenisi yatangaje araza gukurikiraho iki nibyo nawe yatekereje kure areba ibihano yashobora gufatirwa n'uwo guhagarikwa mu mupira w'amaguru agaruye ikipe mu marushanwa kandi koko birakunze agira n'amahirwe abone notari imwe kuri Kiyovu Sport navuga ngo ni Kiyovu wenda agasoje yakundaga gutsinda ariko ni Kiyovu nubwo ufite ibibazo byinshi muri iyi minsi ariko igerageza kubibamo nk'ikipe nkuru kandi ukabona kwihatana nubwo akenshi igorwa nyuma no gusezerwa mu gikombe cy'amahoro ariko nagasoje navuga ngo ntabwo ari ikipe yakabaye yiriza bigeze hariya nibyo amakosa y'imisifurire abamo hari n'igihe twavuga ngo umusifuza kwiba nkana ariko burya nta kipe yibwe ngo ive muri shampiyona ngenda nubwa mbere nari ngiye kwibona hano mu Rwanda byo byari kuba ari ibara rikomeye cyane hanyuma reka dusoreze ku ikipe ya AS Kigali yatsindaga Gorilla igitego kimwe ku busa ubu ngubu nyuma ya match enye cyangwa se imikino ine ya phase retour yari mu mutuku ekipe ya AS Kigali n'amanota 15 niko faza yarangiye ubu ngo bigeze ku mwanya wa gatandatu n'amanota 25 imaze gukora 10 kuri 12 ni ekipe usanga yagarutse amafaranga yagarutse buryo amafaranga niba warabibonye nka interview Patrice Motsepe uyobora kafa yarutse gutanga ngo icyatumye ikandi ituryohera cyangwa iyo mu gutungurana kuri twabonye nuko bongera amafaranga y'ibihembo ngo yubwiye abakenyi ko uhongera amafaranga y'ibihembo ashobora kujya mu mifuka yabo biyongera imbaraga cyane nacyo nkeka cyabaye muri Kigali umuntu ko aho Shema Fabrice agarukiye bamaze gutera umurongo relegation zone nkuko arabivuze ni bakiri makipe ari hasi bagize makipe y'imbere hagana hagati ubona ko ibyibyo byari by'ubushobozi kuko nuza kureba urabona ahubwo Bugesera yanze kuvamo kubera ko ameza abaye nidahemba niba ntibeshye urabona ko amakipe menshi ariyo ni 15 n'amata 17 irarusha Etoile ya nyuma amanota 5 yonyine uretse ko ngiye mbona Etoile isani nayo ni yamanutse Etoile yo byarangiye biragoye kuza kugira byazuye kuza kuvayo n'uburyo igenda n'uburyo ikina n'iki urabona ko ifite ibintu byinshi kujya yahinduye abatoza ungu reka hangahe ibintu bibigeze biraguye ko buri ari umunyamahanga bazagukuraho muri championnat yacu ifite indire ya rite faze riturukinirwa hanze y'ikibuga cyane biraguye uriya mu ndumva ari umunyagana nya Nigeria uriya mutoza wayo ubu biragoye bamaso bakandiyo barirukanwa Etoile yo birasa nk'iyagiye ariko byo nk'uko bivuga amafaranga kuva cyangwa se kuva Shema Fabrice nibyabaye mu buyobozi bwayo nabwo kugenda bwayo urabona ko kabisa l'équipe iri tayari nabo wenda birashoboka ko ibyo birane by'imishahara birimo ariko prime iba yakubwe eranga bakinyanya rwo bakibwe ku mushahara bameze neza cyane rekereza ko no muri ibya bihembo biri gutangwa by'ukwezi nk'umutoza rwose yatekerezweho mu bukwezi kwa mbere Gibukasa harimo ekipe kabisa nayo urabona ko kakuwa mu manota 12 ifite 10 yo uramutse ukoze urutonde rwa faze returu intago yarenga imyanya itatu
cyane ntabwo yarega imyanya itatu rwose hanyuma reka dusoreze kuri ibi birarane biri hagati muri iki cyumweru hari kuwa gatatu hari ikirarane cya kikipe ya Rayon Sports izajya gusura Amagaju kuri stade rwose huye ubwo kandi niko Sunrise izaba yakira Musanze icyo gihe APR nayo izaba yakira muri umuntu wayo Marine bukeye bwaho kuwa kane polisi izajya izagihuye nayo kwa Mukura mu gihe ikindi kirarane cyanyuma kugeza ubu ngubu ari APR izakira Etoile de l'Est tariki 28 z'ukwezi kwa gatatu muri rusange ibi birarane hari impinduka byaza gukora kuri tebo cyane ndabona ntacyo biza guhindura cyane ku mukino wenda ushobora kugira ikibazo uteza ariko nabwo nanone utaza guhindura utaza kugira icyo wangiza ku rutonde rwa shampiyona wa Mukura na polisi kuko gutsinda kwa polisi ndakeka bitazagira icyo bihindura imbere ya Musanze na Rayon Sports mpa mahirwe yo kwitwara neza mu mikino izakinire Nyagatare ndetse ni huye kuri APR nayo simbona Marine ihagarika kimwe na Etoile de l'Est kandi nanone nubwo Mukura yatsinda polisi ntabwo nta kintu kinini byakwangiza yego nuko guko dusoje ikiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi reka babwire ni ibiganiro nk'ibi ngibi igihe Spotlight nakagaruka kuri igihe Sport ni YouTube channel usangaho iki kiganiro cyangwa se wari uri kukireberaho mushishikariza gukora subscribe comment ndetse na share kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi gusa ntiwibagirwe no gusoma amakuru meza kandi agezweho kuri igihe akadomo.com nakagaruka turi kumwe